Njya kubaha ikaze nanone ni kuri ya channel yanyu bayita Renzo Empire. Niba uri mushyashya nawe, nyabuneka subscribe yawe irakenewe kugira ngo twubakane uno muryango. So rero twihuse, ariko grippe iranyishe. So twihuse tudatinze, ndagira ngo aha hantu rero twihuse tudatinze, tutiriwe tujya mu bindi, ntaki n'iki, ndagira ngo tuganire. Maze iminsi mbaho ibintu bya comedy n'ibiki, ariko reka mbere ke tuganire. So nifuzaga kubaza aka kanya, uramutse umenye yuko bakubwiye ati wowe wenda tubare na Stasi uzapfa umunsi w'ejo, ari wowe uri kutureba, ahubwo ati wowe tubare witwa Eric, ati we Eric, ejo, umunsi w'ejo niho uzapfira, icyo wakora, waba ufite igihe kingana n'amasaha 24, wenda tuguhaye umunsi umwe, uzapfa ejo, amasaha 24 ukiri ku isi, ni iki wayakoramo? Ni iki wayakoramo? Wakoramo iki? Wihitishemo ibyo bidukubite muri comment, ariko utambwira ngo nafasha abantu. Abo utafashije ukiriho ntabwo wabafasha ubona ko ugiye gupfa. Niba waranciyeho nshonje, ntiwampa ukiriho. Ugiye gupfa ntabwo aribwo wabikora. So rero ni ikintu nashaka kubabwira no kubibarizaho, tunakiganireho, muduhe ideas zitandukanye muri comment. Kandi ndakeka atari cyiza mwana, njye nakirira umwana. Oya, ntabwo ndina. So njye nakirira umwana tu. Njyewe nakishakira umwana. Yesu we, grippe iranyishe. Njye nakirira umwana, cyangwa ikintu nakoranye nahita nihorera ku barezi bose bampemukiye, nibura namusigira nk'inkokora 8. So nawe mbwira icyo yakora muri comment, ariko ntaboneka umuntu, nta muntu uzi ko yampemukiye ataza kwikanga ati ndi bugufi. Nta n'ikibazo ni gutera joke, ariko musanzwe muzi ko ndi n'umunyarwenya. Ndabakunda cyane, ciao ciao.